Bona tuvuge nk'urugero hano njye mfite idarapo ry'u Rwanda, mfite idarapo rya Kenya. Amabara y'ibendera ry'u Rwanda ndetse n'ijambo Rwanda bigaragara henshi ku bicuruzwa byakorewe mu Rwanda, byiganjemo cyane imyambaro, inkweto, imitako yo kurimbisha umubiri nk'ibikomo, amaherena n'ibindi bikozwe mu masaro. Ku babikora ndetse bakanabicuruza ngo ubu ni bumwe mu buryo bwo kumenyekanisha igihugu ku bashyitsi bategerejwe mu nama mpuzamahanga ya CHOGM itegerejwe mu byumweru bitatu biri imbere. Bizashimisha abashyitsi bazaza, kuko urabona nimba kano kantu gakoze ari idarapo ry'u Rwanda nkahita nkateranya n'idarapo rya Kenya, urabona ko bihita biryoha. Ni ibihugu bibiri biri unique. Even wa ushaka gukora Eastern Union cyangwa ugakora Europe yose mu gakomo kamwe, ibyo bintu bizabashimisha, kuko ari ibintu byakorewe mu Rwanda bikora n'abana b'Abanyarwanda. Made in Rwanda irakuzwa cyane, niyo mpamvu nyiri iyi kampani yatekereje gufungura mu Rwanda, kuko icya mbere cyo ibintu by'u Rwanda biri bifite good quality. Bifite good quality, bifite good expression ku bihugu byo hanze cyane cyane. Tubiteguye neza, turi gukora ibintu byacu neza, tukagira ibyo duhinduramo kugira ngo bazarebe ibyo dufite byiza by'u Rwanda. Hari ingofero wenda twandikaho u Rwanda, tugashyiraho idarapo ry'u Rwanda. Hari na porte cree ibikoze mu masaro y'u Rwanda, n'iyi migongo nta handi wayisanga atari mu Rwanda, n'ibindi byinshi. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali Pidansi Bingisa avuga ko ibikorerwa mu Rwanda bizwi nka Made in Rwanda bifite uruhare rukomeye mu kumenyekanisha igihugu kigiye no kwakira umubare munini w'abashyitsi mu gihe gito. Muri iki gihe rero tunitegura inama nini mu gihugu cyacu, ni n'uburyo bwo kugaragaza ibyo bikorwa cyane cyane bikorerwa mu Rwanda ko bihari, abantu bashoboye kubimenya, bashoboye no kubikunda, no kuba twanakoresheje iyi mbuga yabugenewe kugira ngo no mu gihe cyo kuzagirira inama tureshye n'abantu bazaza mu nama babe baza bakadusigira amadovize, bakaba babyaza umusaruro ibyiza dufite mu gihugu. Umuyobozi mukuru w'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB Dr. Usta Kaitesa avuga ko abikorera muri rusange bafite igihugu akamaro kuko banatanga akazi kuri benshi. Ariko bifashe no mu sura ngari kuba baraha byerekana ubumwe bwacu mu kwita ku Banyarwanda mu buryo butandukanye, kandi aba batanga n'imirimo ngira ngo nta standi twagezeho ngo dusange hari umuntu umwe ushobora kubara gusa n'abantu ushingiye kuri standi ziraha umubare w'abanyarwanda bahabwa akazi n'aba bafatanyabikorwa. Ni amahitamo yacu rero kuba bafatanyabikorwa mu nzira y'iterambere ngira ngo ni nako bitwa muri ubwo buryo. Ahazwi nka Car Free Zone mu mujyi wa Kigali harimo kubera imurikabikorwa ry'abafatanyabikorwa mu iterambere ry'akarere ka Nyarugenge basaga 60, biganjemo abatanga serivisi zitangwa mu nzego z'ibanze, serivisi z'ubuvuzi, imiti gakondo ndetse n'ibyo bikorerwa mu gihugu birimo imyambaro, inkweto, imitako n'ibindi bitandukanye. Iri murikabikorwa rihuje abasaga 60 rifite insanganyamatsiko igira iti: serivisi inoze, iterambere ryihuse. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali.